Inkuru itugezeho kakanya k'akababaro ni uko Pasiteri Ezira Mpyisi yitabye Imana ku myaka yiwe 102 y'amavuko. Urupfu rwiwe rwa Pasiteri Mpyisi rwatangajwe n'abo mu muryango we ku wa gatandatu tariki ya 27 Mutarama 2024. Pasiteri Mpyisi Ezira yavutse mu mwaka w'1922, avukira I Nyanza ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga. Ubuzima bwe bwose yabumaze ari umubwiriza butumwa mwiza mu itorero rya Adventiste w'umunsi wa karindwi, ari naryo ryamuhesheje kuba mu nama nkuru y'igihugu. Yagiraga inama umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Rudahigwa amaze gutanga, Mpyisi yakomeje kugira inama umwami Kigeli wa gatanu Ndahinyura wamusimbuye kugeza mu 1960, ubwo hagezwaga ishyanga ry'ababirigi. Ku busabe bw'ishyaka rya Perimehutu, Mpyisi yaje kujya hanze nk'impunzi agaruka mu Rwanda mu 1997, ari mu bashinze kaminuza ya Adventiste w'umunsi wa karindwi yitwa UNIERICA mbega oya ni UNIERICA, ndetse yanatangije ishuri rya Bibiliya I Nyamirambo. Pasiteri Mpyisi ni umwe mu bari bakunzwe gutindwaho kubera imvugo zidaca ku ruhande zitangaza benshi. Dukomeje mbega kwihanganisha abo mu muryango we, kuko Pasiteri Mpyisi yari afite amateka akomeye. Gusa inkuru y'icyamwishe n'iki turi buze kugenda tubibagezaho uko bukeye n'uko bwije. Iyi ni One Health TV, nakubwira ati kora subscribe kandi uze kuba hafi, niko turaza kugenda tukugezaho inkuru nyinshi.